Gihinduka aho se ntago wareka inzoga ukarekanywa n'ibindi ukareba ikindi kintu wanywa wenda ukanywa fanta nyine nkata ayo masukari akamasukari uzi igihe twayanywereye ugakora siporo nese uzi ko isukari ibamo hano iruta iyibamo hano ibyo ni nde wabikubwiye yampaye inka se turashaka tuwushyire muri google se urebe umuntu unywa fanta pavo ntago ubizeho yahishwe n'iki ni izina ry'imana yishwe n'iki imitima diyabete ibintu byinshi none izi nzoga ziteri umwijima inzoga impyiko igihe tutanywa amazi nawe none iyo wanyweye inzoga n'amazi nawe akayoga gatuma nk'ubu turi kuganira neza ariko nyamara wanazireka ariko nazireka da nzabitekerezaho nawe mba numva nazireka nshaka kabisa rero narinzanye amakuru meza ukagira inkuru ni ukuri narinzanye amakuru meza kabisa uzi ko ubu ngubu mfite amakuru yuko papa amafaranga yagurishijemo ya mitungo ubu ngubu ayafite arayicaranye hariya mu rugo muki papa ni umubingwa koko gufata amafaranga akayabika igihe kingana kuriya nanjye tubana simbimenye nshatse kuvuga ngo amafaranga y'imitungo yanjye yose yagurishije arayafite arayicaranye izina ry'imana ubu ngubu mfite amakuru yuko ayafite Are you serious about that? No, of course. Wait, you said we should work a bit of carrying a nuclear with you some frank and use. Nanja, what was the more? What is it? If you give yourself a mesh, then how did you know that the choir fit is all medium? Jenna, do you be? Yari ari kuri telefone ibintu byose yavugaga ngiye nabyumvise avuga ko afite amafaranga asa yafite mu ntoki sinzi umuntu babiganiraga yavuze ko yafite mu rugo noneho icyanunguye ni ukuntu igihe cyose tumaranye ngiye nari nzi ko n'amafaranga nta n'igiceri yego bishoboka ubundi se ndabwirwa n'iki kutari kumbeshya ari mitwe muri kumwe ntabwo nakubeshya ariko ubu urumva naba mvuye mu rugo nkaza nirukanka nje kukubwira inkuru nk'iyo ngiyo nje kugukinisha koko njye mba nkibyumva mpita mvuga ati reka nze mbikubwire byibura ndebe ko ideni burimo nari kuvaho uze ukurikirane ayo makuru hanyuma ibintu byose birangire kubera iki se nyuma y'ibyabaye byose like beseri se kuri cyera n'umuntu w'ibyatsi gute kose ko ndiho warakara handakariye bajya mbara icyo nakugeza niba atari wowe n'umwana wawe nizere ko iza kiri wibaga muri soko rwawe naruhaze mbese mbe munsi isi iyo gahunda yari hano hari naho bandakariye cyane wagira ngo hari icyo nagukorera nakubwiye ngo niba atari wowe n'imwene wawe yakoze mwene wacu mbese ubwo urumva ikosa ryaba ari iryanjye byageze kutusabura najyaga nkwizera najyaga mbona nta kibazo mfitanye nawe nidundadunda ngo nanjye mfite demaye uri mu ruhande rwanjye mbese ubundi si impare aramenye agatanga ubundi by'abari mu kazi biramba siko n'uburyo buraguha gutyo ukagira ngo hari ikintu ngo ngo agiye mu bikoni ngo kugira ngo ntibagirwe ibyo abamaze kumbwira Nta wundi byagenze gute nyasi nawe rero ntemaye ntawe mbwira n'ukuri ese nimba mwabiganiriye byose mukagenda mugakora inama yanyu uko muri babiri mwarangiza mukaza muhintura ikintu n'iki na kimwe cyaza wange wari mubizi ko tutamwumvikana muri iyi minsi uretse ubundi se mufite isi wowe unabitera ese muri iki mwese ngiye mwese no kubera yuko nyine ari wowe mba nakurikiye nkagukunda ngo nyine nawe byatumye njye wakunze cyangwa ni arani hano ariko nyine turakunda mva nkubwira ubushize se nahukanye uriho kugira ngo akuganirize ibintu azabimbwire ahubwo mwabiganiraho ukaza ukabinyibwirira kuko ufite uburyo wabimbwira ariko waza antegeka kandi sinyahunda umuntu ntegeka
mani nyine nyuma y'ibi bintu byose kuba iki wumva ko akakanya ari nyine kucyuje kubimbwira urajya ngo bigende bite ndagira ngo ibibazo dufitanye birangire uzukurikirana ibyawe ibyawe nubisubirana wenda biratuma ibibazo dufitanye birangire cyane niyo mpamvu bavuze ngo ushaka kuza kubimbwira se niyo mpamvu nirukansenza kubikubwira ni nakuza kugwa makuru maya ariko nta mbaraga mfite zo kwirukana inyuma ngira ngo umuntu wanyambuye cyangwa se wamemukiye ntazo mfite unyumviye ubusa nanjye niyo mpamvu nkubajije ngo ukurikije kubimbwira ese uragira ngo urebe reaction ngira nyuma ese uragira ngo ngira ibyo nkora wenda mubutse icyo mvuze urakoze kubwa makuru mayo wenda niba utanambeshya ariko wenda byaba byiza muramutse muri kuganira na papa wawe ukabikumuzaho uzamubwire ko ngiye ntazakenera kujya kumwiruka inyuma ngarura amafaranga uramuhebeze ala afite ibiboro byinshi ndi gupanga mwana mu mutwe wanjye ku buryo nkwereke reka nkwereke reka nanjye byibura mufashe sibyo tubijyemo turebe ko yagaruza wenda nanjye hari inyungu rega nabigiraho ara niba bishoboka wowe ugende umbwire papa wawe umubwire ati imitungo si yawe yifata isubize yibahura umufashije ariko kumwe mujyane nawe nyine nawe urabisetse nawe urabisetse nyine ariko kumwe mujyane nawe ngira ngo nzirwe nirukanwe inyuma ya karinganire ubwo ku giti cye na aringanire mwihorere ariko uragira ngo ngiye ngira n'ikibazo nawe uriya babanga kwihangana bitera kunesha uziko nubu ngubu yumvishe ko nabikubwiye menya ahita mbambisha karina neza urabizi inama ikinagira ku mafaranga ahubwo imana niba koko amakuru mayo ari ukuri imana irakoze kuba amafaranga yanjye karingana yakiye afite nyanze ko nzamukorera nk'ikintu akabura icyo anyishyura ariko ubwo akiye afite that's simple 80% zansize amafaranga yanjye wabuze ko ahubwo wabaho kabisa imana mbere y'umuvandimwe wari uzi kuza oya ibindi bijya muri details urakoze kuba amakuru mayo kandi ayiva mba mbona ucecekanye ibintu byinshi ntabyo so ukubeshye gusa igihari ntago ni umugabo nkaba umugabo mfite n'icyubahiro mu mugomba ariko aka kanya nawe ubwe ku giti cy'umutima w'umuryango yumva ko yamumugiye akaba yaranzaniye amafaranga yanjye ariko kuba atarayanzaniye aracyakeneye kandi nanjye ntago nigeze mvana aho umutima wo kuyatekereza bivuze ngo ndacyashaka ngomba kuyabona none se ko mbona ntacyo witaye ndi kukubwira ngo nagufasha nanjye ukaza wenduka ukareba ko wayagaruza niko bibona nyine ukavuga ngo urayashaka ariko nkabona nta n'ibintu witayeho nese ufite iyihe gahunda ngo wabwiraze karinganire ntabwo wambwira gahunda ufite eyi gahunda niyo kuguriza amafaranga yawe ngo wagiye kuzana ngo ngo umwana we hano ibintu tutaganiriyeho uzi umwana w'imyaka 15 ntazi uburere bwe sinzi uko yakuze sinzi n'imico ye uriya fazariyo yimara kugera hano yari kumbwira ati mfite umwana wenda yari agifite n'imyaka mikeya umwana nkamurera ariko abonye umwana amaze gukura ngo agiye kumuzana nzi afite iyihe mico igikurikijeho aracyafite na nimero ya nyina nyine nyawe umwana byumvikane afite abagore babiri ariko ibyo nawe bizi kuri akazi none urekatse ndaza kumuganiriza ariko umugabo wanjye agiye kuzana umwana umugabo wanjye afite abagore babiri aha nawe demaye nawe ntukagira akaragutse ndaza kumuganiriza n'ubwo basi ibintu ari bumbwire uramugabo se uramuyobewe uramuganiriza we n'ukuntu muri iyi minsi muhanganye kandi njye uri ku ruhande rwa wahu nzazanye nawe abanza nawe adashoboka si ubundi wowe arani wamuretse ubwo rero demaye tuzamenye ibya hano mu rugo ariko ibyo mu rukundo kuva na kera baranshyigikiraga none ko ndi kubizira kubizira ubizira iki ubuze ni ryari urukundo rutatsinze musaza wawe reka mubwire arani ntabwo nshaka ko yambwiye ngo ntazagaruke muri uru rugo ngiye gukora nanjye nihagaze ndamubwira ntumva uzabwire mushiki wawe ntukaze ubimbwira ngo ntazagaruke hadi nzamusanga aho azaba cyose ni ikibazo musanga ko twanahorera n'ahandi hatari hano cyangwa hatari iwabo icyo mvuze si mwega mudashaka ko aza hano nzabitangira twarabikoze se mbikubwira urabizi ko nkwize hari ikintu nyangurisha naba narabikubwiye no kuri muzabikora nta muntu ubikora atarashaka uramenye mva rero ibintu byambabaje uzi ko umusaza wawe yambwiye ngo nari ngo guca ahandi ngo niba ngo ari ibihato ngo kwashango ngo narisuge ngo ntago nzi ibyo yambwiraga ngo kuba narisuge ngo bimutere ubwoba uzabanze no ugende bagusubira kandi kuri ubu ngubu ahubwo kugenda urisuge usigaye ubona bibonewe n'abakiriya
None ko yambiye ngo ni ikibazo. Sazanye naye ntashobora. Naho tazaje kwahara nari uri isugi bikatuma mutongana. Uraseka. Uzaba ari kwishyura. Oya. Naga usubona ara ni yabikora. Uri isugi wowe. Isugi cyo. Utobayizo. Isuruse. Urabona sama twataboye. Akazi none ko nagakunze gusa. Umusaza wanjye nako ko yaranyishe. Nago babyoroshye. Itagami cyane cyiza. Ako desi yarize ako be wagi ukomera. Sabarizwe ni. Aje byumva se byo komera uzunga. Ko yamukomeje sha. Reba ukuntu yarize amaso agatuko. Se wowe ntiwarira nta umuntu utarira umuntu wese ntiyarira. Nanjye nshatse narira rero. Ngurizwa n'iki se wowe wabuzwa ni. Ari nze nayo ndubaho. Iyi si irimo ibintu bitubabaza byinshi. Kandi ubumwe bamwigira gutyo buri umwe avuga undi avuga iyo muhuriye hariya dore ko aho yacita hadaca urwango mugira hakagera umunani saho ubona nk'icyenda imyaka icyenda irashize ni nawe nta hantu duhurira mbese twahurira rero kwari guhura gute sa rufite fiance n'ubu ndabufite fiance wanjye se mubona gute teta yani ushinje kimubwira ariko be urata ngenda ku se bintu I'm going to go to the house. Mugabo aranyuka imbere kamukire wenda uraza kumva nyine rezo uraza kumva nyine impamvu ndi kukubwira ibyo bintu kumva byari manga uyafasha papa wanjye kunyirukana mu rugo umugabo ageze aranyirukana curuza agataro sibyo mfite abana babiri kuri umukobwa mwiza umwana umwe atenda kukumenya undi watse tukagufasha umwana muri kuri I won't just say that. Ahako nubundi kujyana no mugabo ni nko kuba ntakintu ufite pe. Teta. Ukanyurira. Ntacyo tabyumva. Teta ntukanyurira. Nyese kumujyana kazajya yirirwa gukubita n'ibyo ushaka. Kubera ko agushatse atagukunda. Nyese ntabwo yankundaga. Uracyamukunda? Kandi ntari umugabo. Ako si uwo mugore ugiye kuba utari uwanjye nahise kuba utari umugabo wanjye bivuze ko utari umugabo w'abandi se kuri kuvuga ngo anjyanye nta kintu yaba ajyanye none se nimba ugiye kurera umwana udakunda n'umugore udakunda ubundi ubwo yaba afite umugabo muzamura abaturanyi bewo njye nari mbikubwiye rwose nk'umubyeyi wabyaye ariko njye na n'ubwo uriya mugore ushaka gushaka mushaka inde ese niwe uzamunshakira kuribaza umugore ushaka kumwibagiza umuryango oya none se niwe uzamunshakira ni njye uzamwishakira ntabwo uriya mugore njye wamukunze njya kukukunda ntiwari uhari ibyo twaciyemo byose ntiwari uhari ubwo ngiye gukora nta n'icyo musabye sibyo ikindi nushaka ntuzana butahe arangirengeje reka musaza batumugambane nitumubona twese urabizi njye nagushyigikira ariko nagushyigikira nagira ntabwo uzanshyigikire kuri arani kuko arani ntacyo antwaye nuko njye aba yabimbye ibyo bintu byose nka nanjye nkaba mbikubwiye ariko njye ntabwo mbishyigikira reka tujye tumubona twese turakara uyu nyine abanza nyumve uwo mwana ese ushaka ko uwo mwana aza akakanya ariko njye niba uzashyigikira kuri arani nishaka tujye tumurakarira nawe aba ashaka kumbuza arani kandi sinshaka kumureka noneho niba ari ibyo uzanshyigikira Tak, tu bisa jalan. Nau, tu je tu nak tuang kan? Tuang kan aku mau fikir. Nampak
twende twende bagenda na ushutiye Pascal. Pascal se. Yego. Tuzaryamana. Akorano nawe wasaze. None se kwembwe ngo ariko no no. Urugona no rwajemo abadayimana. None se kwembwe ngo yambwiye ngo kuri ngo twararyamunye ari umugabo umwe ngo bimutere ubwoba ndamubwira rera ashake Pascal ushutiye nawe tujyana. Kigabo ko gifite gofora. Ah. Wonya yuko he. Njyaraga muza kiri n'umusore. Afite ngufu z'utuzahereke. Aya ntabwo ndahereke ejo mbizi ya bisaba kuri aba musaza wanjye nawe menya. Ndavuga ko yagaza avuye muri sport ukabona nyine kimwe kuri ameze. Nako bacye nko kandi yasubunza akora iki kugira ngo ari ke yishye. Nawe wowe tangira je tangira umubwire neza usana icunga nyine telefone ukure mu izo nimero. Uzisi What is it? Nashaka ko abana na kuko ukuntu teye wowe ntabyo nshakara kandi njyewe umwanzo ndi bufata ntabwo bishaka ugomba uri karinganire bewo ndagufasha ukumva ndagufasha n'uwo mwana uzaza uzamuza ni we umuterekeyo ese ubundi wewe wazagiye ukaguma nagaza nkora Tuzadutunga. None wakongeye ukamukunda. None se niba naragukundaga we wagiye ujyanwe n'iki? Ariko twagiranye ibibazo turatandukana. None se niba twaragiranye ibibazo bikarangira. Ibibazo si bishobora kurangira twongera tukakunda. Ibibazo byarangiye biba byarangiye. Umwana aragomba kugaruka. Ntabwo byarangiye. Umwana ni ikiraro kibahuza. Ariko icyo kiraro. Iburyo ni bumoso mukongera mugahura. Ase ubundi ibintu twaganira ubushize urabyibagiwe. Ndabyibuka ariko naje gutekereza nsanga nubundi nta kintu naba ndamira uriya mugore nta kiza cye nta ako teta ntabwo ibyo bintu twabyumvikanye yonge na ushaka beura inama wari wangiriye ntabwo yise shaka umugore wawe murera umwana mwana uranyisubiriye aka kanya ko akibaza uriya mwana akoze akaba nka president asana watekereje ka ariko ngiye umwana namwanze umwana ngiye na nyina nakubwiye ngo iki umwana ngiye naramwanze umwana wa mumpa akubwiye wowe warahindutse nago wakunda nago usigaye umwana wange nyine ibyo bintu ntabwo biba akubikaho ese ubundi twabwirwa n'iki kari uwacu arabizi ndabizi nakoze DNA none aho ushi beo uzafata ibintu byawe byose ujye mu rugo urazi niba utazi uzambwire mujyane ugende wicareyo na papa na mama Jeannette babaye ikibazo hari igihe washiduka na papa ariko reka mwereke sibyo reka mwereke ukuntu ngiye kubigenza urahere ako yukangata wowe arani uretse imyaka undusha ubundi wowe uri gike umugabo udashaka kureba umwana yabyaye urumva wowe umugabo ngiye narabyanze se ubaze ukuntu namubwiye narambwiye umwana ngiye nzamurera ariko ntabwo nzarera nyine nonese nyine uramurera n'umwana ese kuki ashaka ko mutunga pana kumurera umufasha wawe murera umwana umufasha abafasha barabakeye ndeye cyangwa ashaka ko dufatanya kureba umwana agakura imyaka yakesheje abona papa we na mama we uzamureke ibyo bizakunda tuzaba tureba ariko bwo uri kumwanga nese uri kumukanga uzamurege icyambere cyo namuteye nda siwari uri muri underage yeee
Kandi teta iyo ngira inama ntago bumba mbabaye. Si byo mba nkubwira se ndega wowe kuva kera nukunyika ushaka kugira shangaze ariko ubundi hari ibintu byinshi nkurusha. None se shangaze ntago ndiwe. Ndeba cyagiye nari nzi ko ntwite nkajya nkubaza nti iyo umuntu atwita bibwirwa niki? Urambeshya ngo umuntu ngo aracirakura ngo agira gute? Nacira birangira nta kintu mbonye. Wasanga waraciraga ari nawe ubyiyumva mukavuga ngo reka nceye. Arakobwa rero twumve. Ako ari koze byombo nabo twumve. Ese shanga bamenye guhindukira. Akumva ngo ibintu buri kumbaza teta. Nese ngende buka nkubwira ngo urekana kurakuze iki. Akurakuze se hari hari miki wakanwe ko wabeshya. Ntabwo nakubeshyaga n'inge nayo guteye se. None siri hehe. Nese ko waje umpinda wumbwira ngo ufite ibimenyetso wajya nkubwira iki. Ngikoshaga umuntu w'imyaka 40 ubuno abantu bageze 70. Wajyuba barakuka. Kabara mpamvu ntabyarase. Ese wa muganishanga. Usuka icyo cyo ntakitekereje se. Ibaze ko washatse ufite 40. Kandi umugore acurira 45. Kugiye kugera. Tatani se nari kimana. Wallahi. Shanga wajye. Erika natantere ndanuragira imyaka turabipfa. Ibaze ntabyaye. Kandi abikora bishaka. Zishanga mubaze uransubiza. Nsubiza ari cyo nguhisha. Ngwishwe nta mwana ufite. Wasize nko mu cyaro. Eh? Wenda ukaba wanga kumubyarira kwako tamukunda cyangwa iki? Hano wange ntabwo nzi. Nase shanga ntitwahuye ukuze. Eh? Ako najya nkubwira ibintu byose ariko mba mbikubwiye ko nari isuki. Aha kisuki. Nuko nyine ntabikubwira ariko uzabibaze Eric. Ngaho ibaze ndi imbere ya Eric ngeri mushangaza amushatse ari isugi shana abancire isoni nyine ikintu rero naguhamagariye shabo ndababaye babarira nujya kuvuga ntukiteteshe ijye umenya kuri umucecuru ndeka none nkubwire ngo utuka umva ikintu naguhamagariye teta nese ubu nibe nitonze mbizire ngambwiye uzi ibintu Eric yambwiye shabo mfite agahinda kiki se Eric ko ari umugabo mwiza Mwiza nyine wakubwira ukuntu ari umugome ari n'ikiraya. Impamvu mwita ikiraya urikumva nuko nyine bashaka kugusirimura wowe ukigira umuntu. Ngaho narasirimutse. Nyeze mbwira yakubwiye iki? Uzi kwereka afite umwana. Erega afite umwana. Arihangana bwa mbere arabimbwiye ndahukana. Sibyo mbigira ibanga ndaceceka. Ese kumbi nicyo cyari cyarakwahuka? None ubu ngubu yareru yarambira ngo umwana wagiye kumuzana. Afite igihe kingana iki? Imyaka 15 we. Nka yanjye. Ibaze umwana imyaka 15 noneho nirereye ntazi n'imico ye. Ikindi Eric avugana na mama we afite na nimero ze. Ubwo baranahura nyine cyangwa niyo ntahara za mu rugo. Nize bigutwaye. Teta! Katanga ungishije inama. Uracyafite n'ubu bwira. Nese kubera ko afite umwana bigutwaye ikenye. Batanu bari beshi. Batanu ari benshi. Ubwo ko wari umushaka wa mbese. Na batatu.
y'abakobwa nabanje abamu naba. Eh, wiye isemo. Kuko numva ibyozo mu bare chaka abakobwa nka batatu. Aho batatu? Aho batatu? Eh, batanu bose. Come on, yewe ubone ko mubize ukuri. Niba ari imana numva mfite, numva mfite imana yo kubyara. Kubyara abana bose. Keka ubwo udakunda abana. Oya ndabakunda ariko byuze tubaye dukutse. Azaba bakunda koko? Ya. Ubundi se ko narumva nabambaza umbwira ngo urashaka kubareba. Ahubwo icyo kibazo ukimaje nibyo bwo kukibaza. Wowe? Ya. Uri gukibaza? Agomba ikeka. Byuze utaye kubyizera. No, ariko ngira ngo ni timing mbi uza wenda bari ku ishuri cyangwa iki. Kuko ngiye yumva mu kazi ndenya nk'abatora nkatsi kandi uba bari ninjoro. I'm going to go to the phone. Uri kuri telefone wambwiraga kose ninza basi ndumva nshaka gusoma nka nshaka gusoma nyine ese nabanguye kuko nari nzi ko kigera hano utagikora none ndabona ahubwo none wowe gute uri kumbona gute urimo urangiranya nabwo yawe tipu ati iyo nguyu icyo ashaka ni kimwe ndakizigo oya nabwo uramushyigikiye yanze kuntera inda Oya ibyo kugutera indabyo ntabyo nzi kuko simba ndi kumwe nawe wasangaye nawe wabyanze cyangwa n'imyaka yawe yarashye Nse umuntu atwita byagenze gute Abigenza gute teta kugira umuntu atwite akora iki nyina bigenza gute Shanganye rero hari ibintu nashobora kukubwira nk'umuntu muba sibyo Ese ngiye kumba nkugishije nama mbizi neza ko nkuruta Mwese ubundi rakankubaza sibyo Ubwije ukuri Eri kuramwiha cyangwa arakubwira ati ihindukira ukigira ukunyina ubumeze kumwiha kawe n'uso ubwo naganira iki nawe ubu wasanga kubwira ngo ihindukira ugatangira ugatona mu gatondo ubyo umenye ko imbere y'umugabo imbaraga zose waba ufite urukumva zita zibubuze ubwo wasanga nyina guhindukiza ukigira kaje ese rimwe mu kwezi ntabwo babahagije aho nyumvira ko ibibazo biragwi rimwe mu kwezi niba bibaye zimwe shaka umwana noneho yaba ari uwo kudanorodinga ubuseka nkubaza wowe warya rimwe mu kwezi ntusonze Ntabwo ngira ngo nuburaya bwa Eric yo ahubwo Eric aritonde akaba ari nk'uwe wanjye umva umunsi wa mbere namubwira ngo nyosho ni nawo wa nyuma yanyirukanira uyu mubeshyira uramuga baritonde kukwirukana Nasuri igikoresho cye Shanga ni umubwira ngo imbere y'umugabo ugucisha make Ntabwo nsakuza Nushaka kujya ubikora usakuza None se nyinsakuza Kawe nyumve Shanga nushaka kujya uvuza induru uvuze n'amadebe icyakuzanye n'ikiriye Usikumbana na demayi mu nzu Demayi se we ntabyo akora Oya Ariko oya kundana na Arani Jumbabarira Yambwiye ko ntabyo bakoze Arende kubwira Dema yambwiye ko ntabyo bakoze. Ase shanga ubundi byo biba bikureba ku buryo ujya kumenya ngo umuntu yakoze ibi. Rero shanga njye nagira ngo ngire inama. Numvise nta kintu yakoze ndaceceka. Ntacyo namubwira. Wowe rero ubikora, wowe bikora kangahe? Mu gitondo saa sita iyo ahari na nijoro. Wi mu gitondo ukerera. Wabaye akayunguruza umwana wawe. Usiko nabuze mufite. Icyo nawe gituma nyine Eric umva nkubwire shanga. Ibyo tubyorere icyo nkubwiye cyo nimba ushaka kubaka urareba seke tukomese numva ngize soni we ara nagowe koko eh uzabimenya uwo mugore babyananye atangiye kumuzana hano azibeshya iyo asi agwananisha kuje azibeshya muzana eh ukora iki
hazacu wambaye ahubwo nanjye mu gitondo saa sita nimugoroba uretse atagiye ku kazi se wumva uretse mpite njya kumureba atagiye ku kazi wase ko ntazabivamo uzabivamo nicyo cyakuzanye bizatuma nimwita cyane aha ntari bunjike cececece naye ibyo byo kuvuga ngo umwana shanga umugabo udafite umwana ubwo ntabaho ntabaho umana yanjye none se niyo mpamvu yambwiye ngo nari kubanza nkaca handi yarahicatse kumwe nari kubanza nkabya urugero ehera kuri musaza wawe karenganire se twamubonye afite ngahe uriya we ni mfizi nta nubwo ari ya karere hakabaye hakabarane se twamenye ejo ndeka afite umwana se ko ari birayo hakiyongera huwi wanje Benjamin nawe uracyarira ngo ngabagaba bafite abana teta uvuze ndi Benjamin nange yarambwiye ngo afite umwana ubu nge noneho wanjye nabaye nk'ikinya sinkirira sinkibabara afite undi mwana utari wawe mukuru yiwe teta turabigenza gute ubanza ari nayo mpamvu baba badashaka kubyarana natwe sibyo rata baba bifitiye abana Eric mbere yo kurya azajya abanza nterinda zajyaga gutera buri munsi nase sumbwe ko kugira ngo umwitaro ari ukubikora buri munsi teta basese dukora iki turiri mbamarira rira wowe kirira ndarira se bimara iki Ese ubwo nakabize nyine makabize kamara n'amasegonda Awe ya basigwa kugize ushaka basegonda Nze ngiye yo kwa ya no mwana werekeje ngiye kwishura umuntu Oya ndabe yo mama Se mu cyara bitwaye Akwishyire Oya akureka amazere ngiye gutya ukagira Nyine se urwana gura bizi yange Oya ino Oya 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 Ubwo turatangiye Eh totangiye Ah Akarere kamugize kurusha ko abashimize kusomana Nawe cyose ska yagwara amashuri wize. Kubera aho nari nzi kugiye kuvuga ngo cyagi. Ugiye kimwe n'iki? Okay, kama nzi mwa kantu mwe. Gake. Utekereza neza inkwesha nta kibazo. Ngamwe. Oya rukarya. Kama mwe. Kandi tekereza ko ni cyera. Nta nari mu. Wimbeje neza. Kuri ko ngara kuri vuba umara nako nta kindi ko expecting nyine ndi kuvuga. Okay, wena. I don't know. You are just ready for next time, you know? No. ndamwa kagifti wenda Okay ara hantu umuntu agomba gusomanira mu muno papa ubwo nese ira nshuro nako twibaze oya biriya urabona ko nabayibonye babonje umuntu Okay ni nko okay urabona iyo ugiye mu restaurant akunyeze washya pande zingizi ari ukuntu waka ibiryo bakabakozaniye nyine ka salade kugira ngo utaroze none wigikurikiye ahubwo yemukongo taru ko tagiye nje ni geshoferi ibyo tugiyemo ntubimbaze ngiye ufite ko aha ubwo ni wari gukora ibintu byose wowe ndio uvuze mu fite no burenganzira bose suye aha okay okay